hari amakuru avuga yuko ukuriye abarinzi ba perezida biriya biba yari mu gitaramo cya kofi oromidi k'inshasa Njye mu mboni zanjye ntabwo mbona ari kurudeta hari ikindi mbibonamo cyo koza ntabwo ari igikorwa cyo kurenza ingohe abantu bagisuzugure bavuye ngo rengo ibi byabaye ni akantu gato akantu gato kuri pare perezidansiyeri ahantu hakorera perezida akantu gato ku rugo rw'umuyobozi w'inteko ishinga amategeko hamaze iminsi hari intambara emuventura yazutaguje kandi yazunze ubutegetsi bwa kisekedi ndavuga mu buryo bwo ku butaka ubu bari ku rwanda no kureba niba batora mitende bakagira icyo bakora kuri emuventura muri ibyo bihe bya emuventura perezida kisekedi yatanze icyo nakita emuti poromisesi yatangaje ko azatera u rwanda ariko guverinoma ntabwo irajyaho sibyo abantu bakavuga ati reka du profite yo mezi yo gutinda kwa guverinoma mm -hmm. guverinoma twibutse abantu ko perezida muri kongo yarahiye ku itariki makumyabiri z'ukwezi kwa mbere mm -hmm. kumyabr yaratowe ku itariki makumyabiri z'ukwezi kwa cumi nabiri muri bibiri na, na, na makumyabria mm -hmm. yego urebe turebe ahandi mu kindi gihugu muri senegali mm -hmm. perezida yatowe mu kwezi kwa gatatu ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa kane ararahira hagati mu kwezi kwa kane guverinoma ihita ijyaho kuko yahise ashyiraho minisitiri w'intebe osomani sonko ntibyamaze cy'umweru ahita ashyiraho guverinoma iburayi murayi perezida wa hilande uherutse gupfa ntabwo byizewe ijana ku ijana biravugwa rero mu ntambara akajaride wa mbere ubundi ahinduka ukuri haba havugwa ibintu byinshi ariko gusohoka asohotse iki gihe kudeta yara apfubyejo ntabwo byaba ari ukuyihunga yaba ari ikimenyetso ahubwo cyuko yo kudete yavugwaga ari bure nta kintu kiyirimo doci wisi live ah ni de curesi live ngende jayi mubera ahangaha ngira ngo imbere yanyu murimo murabona umugabo ni umugabo mwagiye mumenya muri benshi ni umwe mu basesenguzi ba politiki nge mwita umusesenguzi wa politiki ariko agenda akora n'ibindi biganiro byinshi bigiye bitandukanye ubwo nawe aratubwira mu by'ukuri ibyo aribyo nge ni ko mwita ariko nawe aratubwira ibyo byo bamwita ive ive tuguhe ikaze murakoze cyane nge niyita umuntu guse mbyite buti ntabwo nkunda kwiyita umusesenguzi umunyamakuru ko nibyo nkoze by'igihe kinini kandi nizera ko byombi bifitemo n'ubumenyi buhagije cyangwa se ubushobozi no gusesengura nshobora kubigerageza kumitamo kwiyita umuntu ukora komantere ko bihari kurenza kwiyita umusesenguzi buriya nta nubwo biri mu nshingano ziri joro ariko nanone igihe maze nkora ibi bintu ndi muri firidimwe ntahuzagurika ngo mpindagure aba ntari n'umuntu wenda umuntu ushobora kurambukirwa no gusoma ibintu nkagira ubumenyi ku bintu bimwe na bimwe nyine nka ntabwo nshobora kubura ikintu mbwira abantu kandi gifite ireme buriya sosiyete yacu ntabwo turi mu bantu bafite sosiyete zigoye bijyanye n'uko zifite abantu navuga ngo barambukirwa no gushakisha ibintu kumenya ibintu ntabwo rero ushobora kubeshya abantu imyaka icumi cumi n'umwe ntabwo bishoboka ntabwo ari ibintu biza gutyo gusa ntabwo navuga ngo njye igitangaza cyane ngo ntumbwe kamera nk'umusesenguzi ukaze cyane ariko na none ntabwo tugiye kuganira ubusa ngira ngo ive nkwe mu kintu nifuza ko tuganiraho ejo ejo hari ku cyumweru umuvugizi w'igisirikare cya kongo mu butumwa bugufi yashyize ku rukuta rwe rwa yabinyujije kuri kuri fesibuku ngira ngo ariko hari n'ijambo yavugiye n’ijambo yavugiye kuri televiziyo bya kudeta nibyo nshaka ko duhita tujyaho kudeta iri kuvugwa mu gihugu cy'abaturanyi muri kongo yaravuzwe ko ari ku by'umwihariko binyuze muri siriveke ngo uvugire igisirikare cya efarudese cya repubulika ya demokarasi ya kongo avuga ko hageragejwe ku ariko inzego z'umutekano zikabasha kuyiburizamo zigata muri yombi abayigerageje ubwo barimo n'umuyobozi wabo ubwo uwavugwaga ni christian maranga ukanongeraho musomari ni amazina ye yose ni umunyekongo wabaye mu gisirikare cya congo faride akaba ari umushoramari ufite amafaranga menshi ndetse wagiye aba hafi y'abakomeye muri congo amakuru amwegereza abantu nka General tango fo umwe mu basirikare batinyutse cyane hariya amwegereza muri umuna wa joseph kabira uri mu bantu bakomeye cyane hariya muri repubulika ya demokarasi ya congo ariko yaje kwinjira muri politiki mu buryo butunguranye ndetse mu myaka mike ishize yashatse ku mudepite biranga ni umuntu upfanga igitekerezo cyitwa niyuzayire ubwo abantu bamenye ko kugeza mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na karindwi ubw'ubutegetsi bwa mobutu se se seko kuko ingwendo za banka bwageraga ku musozo ayifu de eri ya nyakwigendera ruhanduzire kabira yagiye gufata ubutegetsi ucyo gihe yari izayire yemera ko iyi kongo ifite ibibazo kandi ko uwagarura Zayire byayisubiza ijabo n'ijambo ni umuntu wari warashinze guverinoma yo mu buhungiro ikorera ku mbuga nkoranyambaga ndetse yigira perezida wayo bamwe ntabwo bamubonaga nka menase ifatika ku butegetsi bwa kinshasa ariko ejo mu rukerera twabyukiye ku makuru y'uko yagerageje kudeta njye mu mboni zanjye ntabwo mbona ari kudeta hari ikindi mbibonamo cyo koza ntabwo ari igikorwa cyo kurenza ingohe abantu bagisuzugure bavuga ngo rengangibi byabaye ni akantu gato akantu gato kuri parepresidentiel ahantu hakorera perezida akantu gato ku rugo rw'umuyobozi w'inteko ishinga amategeko kubera ko uyu vitali kamere batereye urugo bakamubura azaba ayoboye icyitwa inyosakire inyosakire rero iba ihuriyemo imitwe ya politiki n'amashyaka yemera kugenda mu mujyo gutera no kwikiriza intero yaba ari ku butegetsi muri make ubwo reka mvuge nabonye mukunda gukora shopizi cyane ari umurongo wanyu irimo inkoma amashyi z'ishyaka riri ku butegetsi hehe sibyo mbivuge muri ubwo buryo bworoshye uwo muntu yari yahita ofukose mu buryo buri otomatike aba ari sipika wa pariyamenti cyangwa se inteko ishinga amategeko aherutse no kubyemeza sekedi bakaza bakagera ku ahakorera perezida ntabwo aba ari ibintu byoroshye harimo ikintu kimwe rero tubirebye mu marinete mato birimo birimo uburangari bw'inzego z'ubutasi bwumvuze amarinete twisegure ku bantu batuye banabonye abantu n'amarinete ababangamira batagira n’umurimbo hari ibyo ari gufasha amaso yanjye amaso yanjye afite ikibazo zijyanye n'uru rumuri rero aya ngaya yaramfasha cyane abantu batagira ngo ni ukuderanje amaso yabo ndabizi amarefurekisi yarabagora tubirebye mu bundi buryo rero hari ikindi kintu kiri inyuma gishoboranje nakita miscalculation cyangwa se kuta mastering at of timing ubundi mu bintu by'igisirikare ubutasi hari ibintu yobirimo bugomba ati hari bitabugomba kubuze mm. warasomye byacuza abatasi benshi n'abanyapolitike mm. kwire kwasomye the art of wa kwi wasomye 48 laws of power fatiri sitarategizi ovu woru ukwiriye kuba uzi hanyuma famu donti bisi cupide ibintu byinshi bizamo utwo tuntu two gukarikira neza ukwiriye kuba uzi depurense hariya rero tuzi iyo kunanirwa ati ofu tayimini niya litike ya mirongo itatu na gatanu robert green abwira abana ati buri kimwe ugiye gukora areba izi de rayitayimu ni umwanya uboneye ibi bintu mugiye gukora yaba ari tajimi nziza kwica umuyobozi ukomeye muri congo kugira uteze akavuyo mu gihugu ibyo abanyapolitike barabikora n'ujya kureba abantu nka ba bobu na bamwita bensile uyu mukobwa bakoranaga muri washington post abantu bazi inkomoko y'inkuru zicukumbuye cyangwa abantu bazi target sikendo yo muri leta zunze ubumwe za amerika aba ni abanyamakuru babiri bakoze iyo nkuru yamenyekanye nka otageti sikenda ko nyuma bayanditseho igitabo nabo bari mu bantu bashobora kukwereka uburyo abanyapolitike bashobora gukoresha ibiza kugaragara nk'ibyago by'abandi mu nyungu zabo ubwo kubabitekereza nk'agakino Njye mu mboni zangira na rimelisi mbibona nka kodeta ndabibona ko bano bantu bari bagamije gukora ikintu gituma muri congo haba shoke ikomeye kubera iki hamaze iminsi hari intambara y'amaventura yazutaguje kandi yazunze ubutegetsi bwa nkisekete ndavuga mu buryo bwo kubutaka ubu bari ku Rwanda no kureba niba batora mitende bakagira icyo bakora kuri M23 muri ibyo bihe bya M23 president kisekedi yatanze icyo nakita empti promises yatangaje ko azatera Rwanda igihe AFC cyangwa M23 yaba yagize igisasu irasigoma hari byabaye irabishinjwa ejo bundi harashwe mu nkambi y'imugunga bamwe bati inzego z'ubutasi za kongo zibikoze kugira ngo abantu bareke gukomeza gushyira igitutu kuri felix ciseke kubera ko Ventura yari imaze kwigarurira ibirombe bya rubaya bifatwa nk'aho ari ryo shingiro ry'izi telefone turi gukoresha aya mabatiri muri gukoresha mu mamodoka ibintu byinshi bati babikora ibyo byo bibaho muri politiki n'inzego z'ubutasi zishobora gukora ibyo bwoko bw'ukorokesitira ibintu nka biriya kugira ngo ibyo bapanga bicaye mu uko babishaka abantu bati rero ibyo kugera hariya ni iki abantu bashoboraga gupurofita ibyo bihe ubutegetsi busa nkaho buri mu bihe by'intege nke ni nako babagabo nawe mvuga babanditse nka Sansu sansuwadi hato of woru avuga ko ugomba kureba umuhanganye mucunga mu bihe by'intege nke kandi ntumukubitaho afite intege aho intege nke kuko niho wahita hazahara bikagaragara ego kavuga ati none uri kuba muntu tumugore abanyekongo bari bafite ikibazo cy'uko inteko yatinze kujyaho ubu noneho sipikara abonetse sipikara abonetse ibyo twavuga ngo ibyo bisa nk'ibyarangiye mu kuntu ariko guverinoma ntabwo irajyaho sibyo abantu bakavuga ati reka twite du profite yomeze yo gutinda kwa guverinoma guverinoma twibutsa abantu ko perezida muri kongo yarahiye ku itariki makumyabiri z'ukwezi kwa mbere b2kn yaratowe ku itariki makumabiri z'ukwezi kwa cumi nabiri muri bb n guverinoma yego urebe do, do, tureba ahandi mu kindi gihugu muri senegali hmm. perezida yatowe mu kwezi kwa gatatu hmm. ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa kane ararahira la hmm. hagati mu kwezi kwa kane guverinoma ihit kuko yese ashyiraho minisitiri w'intebe osman sonko ntibyamaze icyumweru bahita shyiraho guverinoma ubu bari kuraninga konga ariko ntabwo biraba ari ubwa mbere guverinoma itinda no ku gihe habagaho iyi peaceful transition of power ya mbere mbona bari gutoberamo nyamara yakabaye umurage baheraho bikaba byiza ku butegetsi bwa kabira nabwo kiseke di hashize amezi icyenda na kiseke ahashize wari amezi icyenda nabwo guverinoma itarajyaho byaba ari ibyo felix atwaraye ikisekirite yaba ashaka gukomerezaho akavuga ati n'uwundi manda ya mbere twamaze ameze icyenda tutarajya gukomerezaho n'ikibazo cyo kutumvikana harimo icyo nakwita ibibazo birentere hari abantu bafite kamere bavuga bati bafite arikamere aho akeneye abantu be bari hariya bagomba guhabwa imyanya jean pierre bembe akeneye abantu na gisekirite akeneye abantu yewe uba usanga n'abantu bitwa ko ari n'abakisekedi nka ba augustin kabuya na akeneye abantu utwo tuntu rero turabatinza cyane ni ukuvuga ngo abambari ba felix nkisekedi hari intambara y'imyanya kwa hari intambara y'imyanya ibyo ni nako n'ubushize byari bimeze kuvuga ngo harajyande wande ibyo bigateza ibibazo rero nkabona ko bariya bari bakeneye kwica umuntu ukomeye kugira ngo biteze kaos mu gihugu birusheho guca intege ubutegetsi hari abandi babitekereza nk'agakino rero bavuga bati njye n'ubwo njye ntabyemera ko njye uyu mugabo sanzwe mubona nyine nk'umwopoza umuntu usanzwe y'uwukilisi y'amaranga usanzwe utavuga n'ubutegetsi buriya hari ibintu bishobora kuba ari agakino kisekiridi yakina agakino na kamere yakina agakino na jean piyeri Bemba, yabikora yakina agakino na kabuya nibura abantu bagira aho bahurira bavugana yakina agakino na marite fayuru yakina agakino na dogiteri denise mukwege yakina agakino na kardinari furidora mbongo byakina agakino n'abandi ariko iyo simba mbona mu byaba agakino abavuga rero ko byara agakino bo bavuga ko Kisekedi na vitari kamere bashobora kuba bafite hari uburyo na bamubona nka bete noire amubona nk'ikishi afite inyuma ye bavuga uyu mugabo isaha n'isaha zandangiza. bavuga ko ari we washakaga kumwe birandurira noneho byitirirwa abandi ariko simba ibona byaba ari agakino ngazane mo bariya uriya mugabo n'umwana we Erega kirisike yagezanye n'umwana we si byo iyi marisire maranga ntabwo yazana umwana we noneho ahantu bari bupfire wagapfa umwana we agatabwa muri yombi mbibi bakamutumye ikamba kuriya iyo ari agakino batumaye abandi njye ntabwo mbibona nk'agakino amusore uri tutabibona kimwe ahubwo ndabibona nk'imibare mike ndabibonamo nk'ubwa materi ntabwo ushobora gukora kudeta mu gihugu udafite agisesi agisesi ku kibuga mpuzamahanga ariko kudeta nyine iri seriye twari twanza kumva ko bageze njiri ku kibuga mpuzamahanga iki kintu cya njiri bakayifata twari kumva ko bageze kuri pari perezida bakayifata twari kumva ko twari kumva ko bafashe eritensi n'ubu icyo bakoze ni ukujya aho muri kompawundi ariko se ive utararenga aho ngaho ni gute buriya paredo nasiyo ni ahantu hubashywe ahantu harimo n'inteko ishinga amategeko ahantu ni ibiro by'umukuru w'igihugu ni gute abasivile kuko hanagaragaye muri video zagaragaye hari harimo nabasivile abantu bambaye namakamambiri ni gute abantu nkabari ariya bashobora kugenda itsinda ry'abantu batagera no kuri mirongo itanu bakagenda bakagera hariya aho bahafatira amavidewo bakahifotoreza bagatangira gupostinga aho ntihaba habayemo uburangare wenda bw'inzego zishinzwe umutekano nk'abajepe barinda perezidansiyo yari ariya mpande de la Nation urumva ari iki cyaba cyihishe inyuma y'ibyo bintu kugira ngo abasivire nk'abariya bagende bagere ku rwego nk'abinjira indani hari amakuru avuga yuko ukuriye abarinzi ba perezida biriya biba yari mu gitaramo cya kofi oromidi cy'inshasa ibyo byasobanura uburangare ariko buriya no mu buryo bw'ubu bw'ubutasi n'igisirikare hari igihe wigira uwo muhanganyi umureka akaza ukamufata rimwe na rimwe ambushi nyinshi uburyo zikorwa umuntu ahantu yari yarazwa ashobora no kugusanga uri ku murezisitari asanga rwose ari nyabagendwa agakomeza akaza mpaka aguye muri ambushi azindi nzira zagendwaga byashoboka ko bibaye ibyo ntiri kuvuga si amakuru ndi gutera imetero ko inzego z'ubutasi zahariya muri iyo mvuga inzego z'ubutasi ndavuga mediyapu y'igisirikare ndavuga eneri ishinzwe ubutasi imbere mu gihugu babaye bari bafite amakuru ko biriya bizaba byanashoboka ko bajya ku ruhande bakabareka bakaza bati bukaze neza mboga zizanye ibyo bikayita biba umwanya mwiza wo kubikoresha nk'iturufu yo kuvuga ngo noneho natwe twigaragaze nk'abantu bakora neza dushobora kuburizamo ikintu gikomeye kandi ntubicire inkeri bibaye nta kwezi kurashira muri congo bataye muri yombi umujenerali nawe wacyekwagaho umugambi wo guhirika isekedi jenerare kapendi buri ni n'umuntu ntabwo ajya kinazwi anavugwa muri dosiye z'urupfu rwa nyakwigendera ruhande uzireka bira nubungubu arafunze bire ni kuvuga bavuga ngo ku butegetsi bwa kisekedi ni nk'ishuri ya gatatu havuzwe ibijyanye na kudeta ni byo ko bavuga abatokenti baze noneho twebwe tubadihe tuvuge ko noneho turi abantu bashoboye twanaburiza mo kudeta nyine tubyerekane biriya bintu biragoye kuhita umuntu ashyira utudomo ku ma i akemeza uko byagenze ijana ku ijana ariko kubyita kudeta byo ndabona biri kure ni ukugira ngo ahubwo habemo kwerekana ko inzego zabiburizamo habemo no guporofita kuniga cyangwa se kuzonga batavuga rumwe n'ubutegetsi babwa babwabatiye imigambi muyirimo habemo no gukanga kuburiya na nyuma y'ukwezi baguta muri yombi bakavuga bati butasi burerekana ko buabucyagiye byabikorwa abirimo yes. mm. kandi n'ubundi biriya bintu ntabwo byaba imbere ntabantu bahari ziriya modoka bambwira ko bamalanga bazivanye muri amerikamu bigaragara nuko malanga muri amerika yabaga muri amerika n'ubundi kuba yafashe umwanzuro wo kuza akazana n'umuhungu w'imyaka makumyabiri n'itatu uriya marcel malanga akazana n'abandi bitwa kongo ni inshuti ze byagaragaye nuko bariya bashoora kuba atari abasirikare b'abazungu ndetse yari kumwe n'abandi ngira ngo banyekongo nabo ubona b'abasivire bari bambaye amakamambiri kuzana abantu bariya na ziriya modoka z'amavuyuti n'amarengirova bakinjira hariya muri pare de la nasiyo kugera aho binjira muri iriya nyubako bakifotorezamo bagafata amavidewo bakavugiramo hariya magambo y'ibitutsi batukaga perezida aho uyu nguyu maranga yabwira agakamu felix ati felix ndakuziye turakuzuye urabona bitaba bigaragaza ko wenda abera muti ari agatego bari bateze nka gutyo ntabwo byagaragaza intege nke za politiki ya kongo bibaye ari ibintu bo bateguye biriya bikaba nta muntu ubizi muri kongo byaba ari ikibazo no ku buzima bwa kisekedi nawe ubwe ntabwo yakicara hari inyuma avuge ngo ari sefu uba ushyize nawe uzembo bo muri muventuro kuko nibo bahanganye nawe cyane bo bamumenyesha yuko rwose niwe mu biro bafitemo abantu ndikumva niba uri perezida bakakubwira ngo muri ofisi yawe nawe dufitemo abantu bande se byonyine ubwabyo byo ni ukukuza amahoro uhita wibaza ni ingeze muri aba bantu ofisi ya perezida ibikoramo abantu benshi ntuzi nimba ari umukirina ntabwo uzi imba ari ugutekera ntabwo uzi imba ari sekiriteri wawe ntabwo uzi imba ari umujyanama ntabwo uzi imba ari umwe mu barinzi niyo mpamvu ejo bundi zeresnike wabonye bamuhusha bagafunga abakoroneri babiri ariko bagahita akura n'umuyobozi w'abajepe kuvuga abo bakoroneri begereye umuyobozi w'abajepe bamwe bari mu batanga asayinimenti ku bandi bakavumburwaho ko aribo bari mu mugambi wo kwica ahangaha ahita abavuga abatoya aba ni baveho nubakuriye aveho giseke diwe aramenye arinde umumereye nabi muri abo aho ngaho noneho bigeze igihe bavuga ati imbere harimo abantu hatangiye kuza n'abaturutse hanze ubundi abantu bazakubwira ko nta kiva hanze cyica hica ibiva imbere uburyo bajemo birerekana ibimenyetso ko hari abantu b'imbere bari intaci nabo bafite ibyo bikoresho aho ya abantu bakubwira bati none utambuka genda neza uberewe imbere imihanda irasukuye kandi imodoka ziri ahantu utwara izi modoka sibyo kwambuka erega none ntabwo n'ubwo ikibazo ariko paridera na yo gusa hariya icyinshi begeranye cyane na congo brazavide batandukanywa n'umugezi wa iriya fureve congo si byo noneho abantu barenze kuyambuka mu buryo butazwi barenga aho bagera ku muntu nka kamere bagera no kuri pari perezansiyeli ntabwo ikibazo noneho harimo ikibazo cy'igisirikare kumupaka imbibi z'igihugu harimo ikibazo cya polisi imbere harimo ikibazo cy'ubutasi na koridinasiyo yabwo mm. byo bibaye byarabaye kwa kisekede bataizibyaa ari kibazo aikpau ni iftatensio bn byanashoboka ko baba babizi mm. ntabwo tuzi byinshi cyane ku rugendo kiseked yeruka kugira muri kongo bravil kandijnd yagiyeo muruzinduko rw'umunsi uwabonana na, na, na denise asues Uh, urashaka kuvuga ko urwo ruzinduko yakoreye muri brazavil se rwaba arirwo rwaturutseho n'ubundi ise nk'ikinamico ko na nikdeta uh, uh, navuga ko uyu uh, uh, malanga yaba yaguyemo kandi wenda niba bari bari muri cyangwa cyangwase basa nki ibintu buryo kuburyo gushyira ubuzima bwe mu byago kuko uyu mugabo nk'uko watangiye ubivuga nubundi yari umuntu wishakisha yari umukire kuko yabaga muri leta zunzumwe zamerika za kandi yabaye no mu gisirikare cya kongo ni umugabo wamenyekanye cyane mu bucuruzi bw'amabuye y'agaciro ngira ngo ari nabyo yapfuye na guverinoma ya kongo urumva yari gufata risike yo kuvuga ngo reka ntabwo ubuzima bwihangera noneho hakazana n'umwana we kandi ari ibintu bapanze abizi neza ko ubuzima bwe bushobora kuhasigara ntabwo buriya rero ari igihe ukora icyo nakita suzetimasiyo y'uwo muhanganye ntabwo dawidi yari tuye goriyati kuko gori yari umuswa cyangwa atari ingufu ni uko gori yakerensaga ingufu za dawidi ariko kimwe mu byafashije dawidi gukubita gori yati ni uko atigeze akerensi ingufu za gori yiteguye ya hari igihe rero nk'uyu mugabo wabaye mu nzego z'umutekano za kongo ashobora kuba azi icyo twakita amarupo cyangwa se intege nke azi wikinesi zizaba Akazibara baro ariko hakabaho bimwe n'ise kubara nabi Icya kabiri nkubwira ntabwo nge nemera ko yari kudeta bifata nko gushaka guteza akavuyo kandi iyo winjiriye mu nzira hari igihe utekereza ko no kuyisohokeramo biza gukunda bakaba baravuga bato twinjiriye muri furari fukongu tuvi burazavire tuhetatwongera duce burazavire tugende ikindi niwe amakuru ari kuvugwa ko harimo ikiganza cya siyaye niba siyaye irimo abo bantu babashije gusohoka ukeka ko yabura uko ibasa muri amerika yego kandi bikaba byabaye atari hari kureta nyine ari uguhitana umuntu kandi abantu bageze iwawe bakinjira bakagira uburyo abantu aguhitana abahise aribwo yari yiviriye mu kabari abahise aribwo yari avuye mu kazi abahise aribwo yari akiri gufeta ko yagizwe umuyobozi wa iniyosakire reka nta minsi ibiri yari ishize yagizwe umuyobozi wa iniyosakire urumva mu buryo buri ofisiyeri e, haba hari ibintu mm. byinshi ntabwo ari umwe babiri kuko muri rusange ku ruhande rwa leta hapfuye abantu batatu hmm. hanyuma yive hari amakuru asa nkaho adafitiwe gihamya mbona ari kugenda acaracara avuga ko iki kintu cyabaye muri congo nubwo bamwe bakibyita ikinamico nawe ndumva utabyemera ko wenda ari deta yaba yageragejwe ariko hari amakuru avuga ko ngo Kisekedi yaba yagize icyikango ubu tuvugana ngo akaba ari muri irake bikaba bifatwa nkaho yahunze ako kantu gasa nkaho kamucanganikishije ntabwo ari irake ubwo haravugwa irani ntabwo ari amakuru ari ofisiyele bivugwa ko yaba yagiye nyine arugutabara iburahimu rayisi perezida wa iri uherutse gupfa ntabwo byizewe ijana ku ijana biravugwa rero mu ntambara kajaride wa mbere ubundi ahinduka ukuri haba havugwa ibintu byinshi ariko gusohoka asohotse iki gihe kudete yarapfubyejo ntabwo byaba ari ukuyihunga byaba ari ikimenyetso ahubwo cy'uko iyo kudete yavugwaga ari bure nta kintu kiyirimo iki gihe byaba ari umwanya wo kuguma mu gihugu akarwana no gutuma nta wundi wahirahira amuhirika bakaba bakandakanda babigerageje gusohoka ni nko kuvuga ati se ubundi ba ntwari ikize ntabwo wabonye piyeri nkuru nziza bamuhusha bibiri na cumi na gatanu yongeye gusohoka uko abonye se usohoka abahungu bakiri akayega usohoka perezida atembera kuko yizeye iby'imbere ntabwo perezida utizeye iby'imbere agenda kuko kudeta yoroha cyane perezida adahari perezida ahari wowe wajya no kwitangaza akabwira undi akamubwira ati noneho ndaguha kariya gasozi karimo diyama uzacu kuri kuriteka ryose ariko mfasha ndokora mwana wanjye ariko atari mu gihugu wundi wamuhiritse nabashobora kuvuga atari gasozi nagikariye agasozi nakaguha hari ikibazo urarwanya ibiziki ntabwo rero yaba ashaka guhunga agendi kandi perezida ubundi ahunga uko kudeta bisa nkaho yarangiye ntabwo mm. kudeta bayiburiza maze kudeta murayigerageza noneho umuvugizi w'igisirikare akajya gutangariza ko mwayigerageje kuri televiziyo y'igihugu mufiti iki se mwafashe nta kintu kiyirimo ariko mm. biriya byafatwa nk'agasuzuguro kuzamura idarapo rya zaire yahoze ari n'ubundi kongo yahoze yitwa Zayire kuzamura idarapo rya Zayire noneho muri drc muri kongo y'ubungubu noneho ukabikorera kuri parado la nasiyo mwebwe nk'abarebera hafi abakurikiranira hafi politiki yo muri aka karere ikimenyetso nka biriya bitanga ikimenyetso cye muri politiki nta kintu kinini mbibonamo buriya uzamuye ririya bendera igikomeye ni uko baba barageze hariya barizamuriye nko kuri hazamurira umuntu wigiye mu nzu yawe ibyo yakora byose yabikora ririya bendera ryavuga ikintu gikaze babashije nko kuza bagafata ubutegetsi bagahindurira irihari bagashyiraho ririya nibwo abantu bahita bavuga ati noneho birahura n'ubutegetsi bwariho biragenda gute kuko nakubwiye ngo uriya avuga ikitwa newzayir ni ikintu yemera nyine mu newzayir ni nko kuvuga ngo abona kongeruka heruka kugira ireme ku butegetsi bwa nyakwigendera mabutusesese koko kungwe ndo banka mm. mm. hanyuma reka ngira ngo duhite tunabijyanirana na none polisi ntabwo twavuga ibyo muri konko ngo tureke kugaruka kuri umutwe wa emuventuro na wo ukomeje koko kugaragaza ko urugabo watangije nta gahunda yo kurekura ngira ngo emuventuro imaze iminsi yarigaruriye uyu mujyi wa rubaya ufatwa na none nk'aho ari wo murwa mukuru w'aya mabuye y'agaciro ya kota ngira ngo bivugwa ko na manganese bivugwa ko uyu mujyi ugizwe biriya birombe birimo ngo ufite ubukungu bugera kuri mirongo irindwi ku ijana y'amabuye yose acukurwa ku isi biriya byaba bisobanuye ikinononono kuri iyi ntambaro ya kongo ntabwo ari amabuye yose cyo kuza nka kubarite yaho nibyo ariko amabuye y'isi ifite amabuye menshi kongo n'ibyirimo afite ariko isi ifite amabuye menshi rezo ukeka ko kongo irusha za ganadiye nsoma mbere yuko hano ahantu harimo nsoma hari ahantu nasomye ikinyamakuru kimwe mbona bavuga ko buriya mujyi wa rubaya ngo ubumbatiye agera kuri mirongo irindwi ku ijana y'amabuye ya kota iri ku isi ngengo koruta ibyo ni byo mvuga koruta ntabwo ari amabuye yose kuko isi ifite amabuye menshi kandi amabuye akenerwa ari kugenda ahinduka mu misi iri imbere muzabona ibuye n'u rwanda runafite bayidewe ryitwa litiyumu riri mu mabuye isi iri gukoresha cyane bijyanye n'icyo rikora uyu munsi turavuga kobarite kubera ayo matelefoni amakompiyuta n'iz'imodoka z'amashanyarazi hari igihe mu isi y'imitako havugwaga zahabu kandi n'ubwo kobarite tuyivuga ntabwo ihenze kurusha zahabu diyamanuko aritwo tuta tureba mubiza muburyo twe bitworoheye nka rubanda nini bya bindi biza kugera ku bantu benshi kuba rero iyo afite umujyi ugafatwa hari icyo bisobanuye nako ibirombe bigafatwa Ventura yirinze penaliti gufata hariya kuko iyo yabanje guhunga icyitwa kuvuga ko ihafashe kugira ngo icukure isora n'amatangazo avuga ati yewe abakadazi bacu ibyo gucukura mujye ku ruhande ntabwo bibareba ivuga ko itazanabuza abantu gucukura cyane cyane abasanzwe bahacukura mu buryo buzwi ariko ko bishobora kutemerera cyane abacukura mu nyungu zabo bahanganye ibyo nabyo bifite ikindi bisobanuye rero icyo nita kwirinda penaliti iyo nkiza kubangamitse nitwe tuza kuhacukura gusa nta bandi bakoraho yashoboraga kurakaza kura abantu benshi yeah. ko izo kobari turi kuvuga mirongo irindwi ku ijana ziri ku isi zikora iki muri kongo mu rwanda cyangwa muri uganda ntacyo zikorerwah iro ni ukuvuga ngo ari amabuye avaha ariyo akomeza abo bayakira rero bafite icyo bavuze kinini ku buzima bwa kongo n'ibindi mm -hmm. ibi ntibyaba bizatiza n'ubundi navuga ko bizongera imbaraga kuri ku ruhande rwa emuventura ikaba nayo n'ubundi nubwo mu mahera y'urugamba ushobora kwirinda izo penaliti nyine bakirinda ibyo bihano ariko mu by'ukuri nabo bafitemo abantu babo bari gucukura kugira ngo aya mabuye wenda azabafashe mu bijyanye n'ubukungu nabo babashe kurezisita ku rugamba mbese bo ni intama barya ibyatsi emuventura ikenera imbunda ikenera imodoka zitwara ikenera ibiryo ikenera imyambaro ikenera imiti kuko ntabwo irasa gusa nayo iraraswa ibyo rero ntabwo nibwira ko inganya na leta ubushobozi na leta irashirirwa igatanga amabuye niyo yatunga abayitera inkunga kuko iyo umuventuro yisobanura ikubwira ko ubufashi buvana mu batiyasipora bayikomokamo ubundi ikabuvana muri leta ifitemo abantu ndetse ibikoresho bimwe ikabigura na leta ibindi ikabifata ku rugamba aho leta yabitaye ariko ntabwo nibwira ko ayo mabuye bayababarira ntabwo njye mfite fagisi ziva kuri teri zivuga ngo dore muventura yacukuye aya ariko njye mu kwemera kwangira ko nayo yacukura kaneye faridisi yacukura uretse nabo hari n'abandi bayacukura nta gitangaza mbibonamo iyo urwana n'umuntu ukinjira iwe ushonje iyo uhasanze byo kurya unabitwaye intambara zibamo nubusabuzi nkaswe noneho ahantu bizi ko uwo mu rwanda nundi ayo mabuye amenshi muri yapfa ubusa konga ifite amabuye ahagaze trilionamadolari zukazinaauynye pana billion triionishoab mm. mm. armakumyabiriye mm. amabuye ifite munsi y'ubutakaeaaamion mm. nabisomye yashyize igihe nshobora kuba nabyibagiwe ariko ni menshi cyane kugira ubyumve amabuye yo mu rwanda yose abaye u Rwanda egisipuoyitedi ingengo y'imari y'u rwanda ikaguma uko imeze none mu myaka ijana u rwanda rwaba ruyamaze rugiye gutungwa n'amabuye u rwanda rufite ukurikije agaciro arabiyemu yayahaye yabashyize mu myaka ijana ni ukuvuga ngo mu rwanda rero natwe dufite amabuye ahagije wenda yatumaze imyaka ijana iyi ni y'imari y'u rwanda igumye nka gutya kuko imeze ndavuga ukurikije imibare ye arabiyemu yerekanye si ibyo kuko igaragaza ko amabuye ari mu rwanda afite agaciro ka miliyari ijana na mirongo itanu n'eshanu z'amadolari y'abanyamerika ntabwo ari menshi ntabwo abegeranya na kongo ariko nayo yatuma abantu babaha igihe runaka kaya mvugo twabujijwe kuvuga ngo nta myaka ijana n'ubundi twe turiho ntabwo icyo gihe twakigeza tumeze mu buryo bwo gutekereza igihugu ntabwo utekereza ngo twe uzi nkigihugu turiho nkigihugu kigize ibyago kikagira nk'umuyobozi ubitekereza gutyo oye utekereza kuvuga ngo twe turiho biba ari ibibazo ibihugu biteye imbere igihe tumubona bikaze bikaza no kudukoroneza mu bihe twite ubwigenge ni uko bifite abayobozi batekereza mu myaka ibihumbi mu myaka ibihumbi niyo mpamvu abanyamerika batazakubeshya ngo ntabwo munsi y'ubutaka bakize ariko uzabumve bacukurikiza cyane kuba kubatekereza mu myaka ibihumbi ababirigi ababirigi uyu munsi ntabwo mu bihugu bikangisha inganda barimo bikorera byeri mu bihugu bifite byeri nyine byeri rufuro iryoha ababirigi babamo ariko uzizahaba batwaye muri kongo uko zingana bakidepye zitarakora mm. ibihugu bitera imbere kuko bitekereza ibintu by'ibihe birebire mm. ariko sti nibi ni bito byo muri afurika byatangiye ku nkurwanda esaakime bnt ishimiye aebye hariya masoro ahantu bari kubaka sehashik izimukiri mbona hari ahantu bari kubaka hagenewe ba bakitabwaho mu biza nyine kwa kundi twagiraga ropudawuni y'abantu bashyirwaga mu muhezo kubera ibi biza n'ibibazo hari ahantu hari kubakwa yego wajya kure ukuntu abantu bari gutekereza ku bintu by'inkingo bikoreye kuvuga ngo nk'iby'ibyorezo baba barabonye uburyo kovide yadukubise hasi bagatangira kubitekerezaho mu buryo bwagutse bitari kovide nujya kureba mu buryo bwawe uzarebe muri ino minsi hari igihe cyageze mu rwanda dukoresha esanse iva muri kenya ya tanzania niho iciza mu rwanda ko igihe cyageze igiciro cya esanse kikaba gihenze muri ibyo bihugu kurusha mu rwanda hari impamvu hari impamvu nta nyine hari uburyo abayobozi bashobora kubitekerezaho in avansi ushobora kuzazana bakakubwira ati u rwanda rushobora kuba rufite ahantu aha n'aha ibigega bishobora gufasha mu gihe runaka haba hari politiki runaka zishobora gufasha ibihugu ngo mbambe ikomoje nimba turi no kugana ku musozo mwereka ntibihugu gutekereza uko kuvuga ngo imyaka ijana aba ari ibibazo uba ugomba gutekerezwa imyaka magana ok hari politiki zigomba kuba inshota ntabwo uzajya kuvuga ngo ugiye guca amavunja ngo uvuge ngo tuzayaca mu myaka ijana cyangwa myaka magana abiri ntabwo uzavuga ngo ugiye guca nyakatsi ngo ugiye kwica mu myaka magana abiri ariko ntabwo uzajya kuvuga ngo tugiye gukora politiki yo kuvuga gute kwihaza ijana ku ijana mubiri oya sufisanse mu bintu byose otonomi mu bintu byose ntabwo duvuga ngo nta nkunga nta nto tuzongera gufata ntabwo ibyo ntibishyira mu myaka icumi cyangwa makumyabiri ni ibintu bikomeza ntabwo wajya kuvuga ngo u rwanda rugiye gukora tubare nk'intwaro kirimbuzi imbuse ibe poroje y'imyaka makumyabiri